Ndi mwiza pe. Inzobe iki? Yewe, reka abagabo bajye bandwanira. Niyo mpamvu rwose Peter yakwamye, ariko yakuyemo Kenny, ariko Kenny nawe ntabwo azaduha agahenge. Ariko disi naramuhemukiye. Yesu we, ariko reka nshaka ukuntu nzabwira Peter twimuke tuve muri ino nzu. Wenda musigire inzu. Si umuntu uri gukomangara? Yewe. Karibu. Sitari. Ese niwe chéri? Chéri ngiye, wiriwe? Wiriwe neza. Amakuru? Meza. Wiriwe neza? Umeze neza? Meze neza, nda. Mfashe igikapu. Yego, mfasha nshyira hariya. Amakuru yo mu kazi se? Yego. Mfashe ikurire n'inkweto. Cyane barakoze pe. None numvaga kuba nicaye njyenyine byaba bibangamye, abona nyine bitaba bisa neza, ariko ubwo anyemereye kuza narebe. Ariko baby wanjye nubwo ari umukene, okay, bizagenda biza kandi mutegereje. Buriya ntabwo ari butinde, ndabizi ntabwo ajya ambeshya. Ntabwo se? Oh my God! Yes, baby. Bimeze bite se? Ushaka kumpobera? Teka. Ntampobera neza. Shumeze ute? Meze neza. Yego. Teka. Shyiraho n'akandi sha. Meze ute se? Meze neza. Teka. Mpamagara nkukumva. Nanjye ni uko. Meze ute? Meze neza. Numvaga ngukumbuye nyine, nshaka ko tuba twiyicaraniye hano. Iyi ngo. Mwana ko isigaye isa nabi. Uri kumva akayaga kari hano? Sha, ahantu hari amahumbezi. Ariko biterwa n'utu duti hari natwo tubigiramo uruhare. Tuno duti, ibiti ni byiza, ibiti ni byiza. Iyo uje ukahicara nyine n'umukunzi wawe wumva bisa neza, wumva umuntu anatuje. Noneho iyo ngeze aha njyewe, iyo ndimo ndeba n'utu tujaride turaje, ubona ari ahantu hameze neza. Yego. Ni ukuri. Yewe, ngwino uba wicaye. Yego. Umeze neza? Mba ndaho usanze hari ndi kwisiga, nkukuremo n'agashati uruhuke neza. Siguhereka nakikuramo. Nawe. Kagufashe. Reka kanakikuramo nanjye. Bakoze ubushyuhe buriho. Harashyushye sha, Harashyushye uje nawe ku wambaye zuba. imyenda y'imikara ku zuba. Imodoka y'akazi tuzanye twese, igenda rero idepoza umuntu ku ruhande. Sha, ndumva naniwe pe. Kangushakire n'akantu ko kuba uri kunywa nanjye sinzabikora. Mama ka kantu kanjye, mama ka kantu kanjye sha. Sukiramo, sukiramo. Kankuzanire. Yewe, yewe, yewe. Wiriwe neza ariko? Umva, niriwe neza pe, nuko nyine ibintu biba Ndabona nawe wari byanyishe. ufite ikintu kunywa sha. Baragukumbuye. Icara hano umbwire rero. Kanicarire hasi, njyewe niho nikundira. Nabonye wumvunira intebe. Ndumva nabi. Shamva. Ndashaka gufunga telefone uyu munsi nkaruhuka. Ushobora kuryama ukaruhuka. Cyane. Pe, ndumva naniwe cyane. Wihangane. Wiriwe neza? Umva, niriwe neza. Okay, wowe urimo kunywa kantu kawe. Kunywa akantu kanjye, numvaga mfite icyaka, izuba ni hatari. Ato, ibya bitobe byawe. Yewe. Nahize ngo harimo akantu gahiye. Nuko nyine. Umeze neza? Abana nabo usanze bagiye gusenga. Yego, Ni bagiye hano gusenga. njyenyine, niwe nari ntegereje ngo ubwo tunaganire. Nta kibazo. Wa nari naniwe byo. Baby, ndagukunda. Ese unkunda iki? Njye fisi ndi umukene, narabikubwiye. Njye fisi ababyeyi banjye ni abakene, yewe mbana na papa, mama we yaranigendeye, sibyo? Sinzi rero niba uba utandyarya cyangwa utambeshya. Baby, humura. Ndagukunda kandi usubize ko mfite akazi se? Mfite akazi, mu gihe utarabona akazi naba nyine nkurwanaho, naba nkora buri kimwe nk'umukunzi wanjye, kuko ndagukunda pe. Nubwo udafite uyu munsi, ariko ejo wagera. Baby. Ntukagire ikibazo. None se chérie, Karame. ubona ibyacu bizarangirira hehe? Njyewe ku bwanjye mba numva nyine nta n'iherezo bifite, iherezo ryaba ari uko twaba tutakiriho. Cyokora. Oya, ntukagire ikibazo, ntukagire ikibazo. Njye mfite akazi, Uzi ko- baby, ntukagire ikibazo. Chérie, hari ikintu nshaka kukubwira. Yego. Nshaka no kugusaba pe. Iki? Buriya biriya kuko Pasi yatubwiye, we ntabwo ukomeje kubitekerezaho. Ibira bya Pasi se? Mm. Si byaguteye ubwoba? Njye byanteye ubwoba pe. Bw'iki se? Byanteye. Hega n'umuntu wicara akaguhigana n'ikintu umupfu, ugasanga ashaka kukugira nabi. Bibi, ntacyo, ni akazi kabo, njye nta kibazo mfite. Chérie, umeze ute se? Meze neza. None se chérie, bazana kandi se umwe? Nta chérie, ko numva amazi. Urahaze? Numva nujuje pe. Eh, chérie, nta kibazo, kandi uzakarya ubutaha. Noneho Nta ubutaha kibazo. nzakugurira agakoko ugashyira imbere y'imbavu, mva uko wese agira Ubwo se? neza. Eh, ni ukuri. Icyo ni cyo kintu cya mbere. Ndagukunda bébé wanjye. Ariko Ariko Imana yamuje nawe. Yarakoze. Bizi njyewe noneho. Gusa icyo nifuzaga cy'ingenzi, nifuzaga kukubwira, ndashaka ko dutegura ibintu by'urugo rwacu, tukabana, tugakora ubukwe bwiza, tugatumira abantu, Biri vuba maze se, mu chérie? Meri wawe, ni ukuri, chérie wanjye, ukamwambika ikamba, ni ukuri. Sibyo? Nanjye uzaba unshimishije. Ya, ndabyishimiye nanjye, kandi ndagukunda cyane, urabizi. Nanjye ndagukunda. Cyane. Ah, Imana ishimwe cyane, uri uw'agaciro kuri njye rwose. Cyane. Ya, chérie wanjye, rero se ngeze nkaho nishoje, ariko nta mutima mubi, turacyari kumwe, nzakomeza nkube hafi. Chérie, ntugire ikibazo. Ya. Ah, muze muri aho. Se vuga umujene. Ah, ariko abasaza b'iki gihe nabo biyita abasore. Ese ubwo nawe uri umujene? Iki? Ariko ziko namubonye. Ntabwo wari wabonye nde? Ntabwo namubonye Kazungu. Komera, komera. Ubona iki se? Ubona iki wowe? Haka abasaza b'iki gihe mwabaye mute? Ariko basaza, tuvuga abajene. Abajene, ubu nawe wibara mu bajene se? Ako se bite byawandekeye umugore? Chérie, rero reka ngire ntaye, papa ntawe uri mu rugo, kandi yaje agasanga ntahari arantonganya, we arantonganya hahandi numva nanjye ndwaye umutwe. Noneho reka ngire ntahe, noneho nsange urugo, ahubwo nzagusura mu rugo iwanyu badahari, nze twirirwane umunsi wose, tuzadushyiranye urukumbuzi. Ibi nta kibazo, ariko nyine nta kibazo nyine, ubwo taha gusa nyine uzabanguke unsure vuba, kuba nzaba hari n'akantu naguteguriye, bébé. Reka, ndagukunda, chérie. Sha, reka tutishingirira dada mpondagura, dore ndacyakubitwa. Nanjye ndi umusirimu nubwo ndi umukene. Shabe, uranabizi. Inkweto zawe si? Reka nambare inkweto. Ko nawe rwagutwaye ku buryo bagirwa n'inkweto koko? Reka, ndagukunda pe. Nanjye. Ntanazibagirwa. Ariko reka mbanze nkubaze, muze. Iki se? Ubundi we nkubaze, wowe n'uyu nguyu muziranye he? Byari ngombwa. Cyangwa musigaye muryamana, cyangwa musanzwe muryamana simbimenye? Kagushengure. Umuntu mukuru. Kakurye. Uyu nguyu ndamwubaha. Uramwubaha? Ndamwubaha nk'umubyeyi. Uramwubaha? Cyane. Ni nk'umubyeyi. Ubisubiyemo, uramwubaha? None se si umuntu mukuru, si nk'umubyeyi? Haguruka rero hano, nta soni wowe ukavuga ngo nta soni? Ariko sha, iki? Dutahe. Iyo nzobe yiya urayijyana? Tugende, sigarana ibyawe, jya. Eke sha, wibeshye ngo usange mu nzira. Antwara inzobe yo gatwara imiba mu menyo gahinda. Ariko ubu Jeannette we, Jeannette warihe koko? Sha, wibeshye. Ariko ubu Jeannette, umva sha, baruma barumani baruma. Ariko chérie, uzi ko hari abantu bagira ubugome bw'indengakamere, ugasanga araguhemukiye neza neza Ariko se pe. Badutwaye iki se? Twabagize dute? Ndaza gusubira njye kubaza Pasi ukuntu Uzamubaza uwo ari we. Ntabwo bamfite rwose, nta muntu tugira icyo dupfa, nta muntu twatonganye, nta n'umwe. Ese ubwoba ni ubwiki? Shinge nigira ubwoba pe, nahise ntawe ndasinzira pe. Kubera iki ariko? Ntabwo Ni mbizi, iki ariko kikubuza mba amahoro? numva ntatuje mu mutima wanjye. Oya, tuza, tuza shana, ukagira ubwoba. Ariko abagore mugira ubwoba bw'ubugoryi gusa. Waretse tukimuka kuko reka gukomeza ibi. Ariko si ubwo turimuka kubera ziriya mpamvu? Oya, njye ariko si ibyo ngibyo, njye nyine yego n'umutungo ni uwanjye, nawe usigaye n'ababyeyi banjye, ariko kwigendera i Kigali tujye kwishaka indi mibereho. Basha, waretse chérie, waretse kagusaba ikintu, waretse tukaguma ko ntacyo hadutwaye. Ntabwo ntekanye pe. Hasi wabaye iki? Oya, ntabwo ntekanye, twigendere i Kigali. Oya, humura, humura, ntukagire ikibazo, sibyo? Tugiye gutangira ubundi Ndahari buzima. kandi nzakurinda, humura. Oya. Biriya ni amagambo n'iterabwoba Oya, gusa. ni ukuri pe. Nakwanze ko nta muntu ufite ikibazo, ariko nta kibazo. Oya, njyewe ndumva ntatuje ku mutima wanjye. Kubera iki se? Fasha. Kwimuka rega si ngombwa. Ase ntitwumvikane, duhuza? Turahuza cyane. Ese wamfashije basi niba Ese numva urumva kwimuka ari ntagisinzira ngombwa? ndi muri ino nzu, wamfashije Ese tukagenda ikibazo ufite ni mwabonera ikihe? amahoro. Oya. Gusa wenda ntabwo nzi impamvu Okay, uvuga ngo basi twimuke, twimuke, bitekerezeho. twimuke. Reka nguhe umwanya wo Reka bitekereza. mbifate umwanya. Njye ntabwo napfa kwimuka rwose. Aya, ndabizi ntabwo uzabyanga. Tumazemo iminsi, wumva ntacyo twirukanze, sibyo? Ntabwo uzabyanga. Urabizi ndagukunda, ariko se waretse twigumira hano, chérie? Nawe ndagukunda. Urakoze cyane, ariko reka tugume hano, sibyo? Reka tugume hano, ntacyo Ya, bitwaye. duhindure ubuzima chérie, ndashaka kuba i Kigali, ndashaka Ariko kugira ngo i Kigali ugupfa kujyayo, chérie, ntabwo urabona bagiye tuzagera ibituranira, bikabacanga. tuzagaruka, nta kibazo. Umva kandi, kuki se uteganya ko byatunanira? Oya, ntabwo bizatunanira. Ariko chérie, Tuzagerageza. ni kuri ushaka ko twimuka? Oya, ntabwo nzi impamvu. Ikikubuza umutuzo se ni iki? Ntabwo ntuje kuva. Okay, Rwose Pasi yaza aha ngaha akavuga ariya magambo, nsigaye numva Reka shava ntuje, kuri sindya, Pasi, uriya mwana agira urwenya rimwe na rimwe ntiwamenye ibye. Mva kuba nzi ko nta kibazo mfite ku mutima agiye. Reka, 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 reka. Wahabonye cya kibura gasa n'iki kiyoni cyagurutse. Aha rero niba nakubwiraga chez moi, avec toi, entrez comme chez vous. Karibu rwose. Cya kiyoni kiba cyagurutse cyagiye. Karibu rwose. Aha Heza. naho nyine urabizi, ni ukuryama nta ribi, ni njye nawe. No kuryama se birimo? Nahundi chérie mimi mamu, ndagukunda pe. Ni heza pe, ni heza. Rwose harapavomye, amatara araka, douche inyuma hariya na toilette, ushaka no kunya unyura hariya. Ni heza pe, ni heza. Ubu rero Ndabyishimiye. Ubu rero tutagiye muri byinshi, wongera ugatsiburira pe. Ubu rero niyo yaza avuze induru ntashobora kurwinjiramo. Uwo kiyoni se ni umusore wawe cyangwa ni umukobwa? Apfa, kirara ahubwo reka mvuge. Sha, nari nibagiwe, naho ubundi uba rwose ntaribi pe. Chérie, sibyo? Ariko se i Kigali ni ugukora iki koko? Kubwiza ukuri. Nyine tube dushakishe, abanditse ko bagiye ko bashakisha ubuzima kandi. Ariko izo ni impamvu zawe, none tuzagenda kubera ko undi yagiye? Basi chérie, bitekerezeho. Oya, ntabwo ari kubera ko undi Chérie, reka yagiye nkubwire, ngo tuye sibyo? dufunda Reka ubwacu. nkubwire, nanjye sinanze kujya i Kigali, sibyo? Ariko mpa akanya, mu mwanya nawe mbitekerezeho. Wowe ushobora kuba wabitekerejeho ugafata umwanya, sibyo? Ndabizi Ariko uzabitekerezaho oya, humura, neza. humura, sibyo? Reka mbitekerezeho. Ntabwo ari ugupfa kwimuka, nawe urabizi. Tugomba kwitegura, tukabitegura, tukiha igihe, tukazimuka, ntacyo bintwaye. Byose ni ubuzima kandi turi kumwe, sibyo? Ndagukunda. Ndagukunda nanjye. Hanyuma se reka marimo kano kantu njya kuryamana, nananiwe pe. Genda uryame, nanjye hari ahantu ngiye hano ku baturanyi, ndahita ngaruka mu Ujya muri kanya. bya bibina se ubwo? Ariko ibina byanyu, ariko kutajya uzanira agafaranga sha. Ndakugura agafanta, ndakakwemerera, sibyo? Ejo si kuwa gatanu? Uzanjyana. Jya muri ibyo bibina rero, reka nduhuke, sibyo? Ndaza kare, ntabwo ndi butinde. Nta kibazo, nta kibazo rwose, yego. Uragasize se kukabara ku buriri? Oya, kashyira hariya mu kabati, ndagafata. Reka nkabike. Sawa, sawa. Ni hahandi ndabimwumvisha paka tuvuye inaha ngaha. Kare kare kare, kene ntagiye kuzamura. Wenda azanshakishiriza mu mujyi wa Kigali. Ndabimwumvisha paka bimugiyemo. Ahubwo reka nze mpamagare Pasi mubwira ansanga aha ngaha. Mpamagare Pasi aze tubiganireho rwose, mubwire amakuru ya Kena uburyo yajemo. Arabifata se? Allo? Pasi, bite? Ni meza. Umva se, nagira ngo nyine umusange mu rugo nk'iminota mikeya, tuganire nyine, umbwire amakuru ya Kena uburyo yaje kukurebamo na biriya bintu yakubwiye. Ihangane rwose ubanze ungereho, nanjye ntabwo ngutinza kuko nari mfite ikimina ngiye kujyamo. Nta kibazo, nka nyuma y'iminota 3 cyangwa 5 Eh. ndaba nkugezeho ntarebe. Sawa, urakoze, ngaho banguka. Mutegereze. Umva, sinabona icyo mpakubwira. Ni heza. Ubu noneho hagiye kurushaho kuba heza kuva tuhabana. Ntugire ikibazo, ahubwo se ndabona amasaha agira aturutse tukaba kutwegera twibwira. Gusa biri ngombwa nabyo ra? C'est très nécessaire. Urukundo niko rumera. Oya, ni ukuri igira ahubwo yewe kugira ngo sinanahatunganyije ahubwo. Bikimvuna nabigukorera, nanabigukorera nubwo byaba bitameze neza. Ndareba rwose. Ariko nkunda iyo nicaranye nawe. N'iyi nkuba zamanuka ari nk'umunani mba numva ntayadukoraho. Kubera rero cash, ndabona uko inzu isa. Ni ukuri hasa neza. Rwose. Nahakunze. Ubu rero cya kiyoni do ntureba? Douche, toilette, cuisine, mbese ibyangombwa. Nta na kimwe udafite, ndabona ari ahasirimu rwose, nanjye ndaryoshye kuba nkufite. Cyane. Rega reba nuko umaze kungana. Ibi byose ni amafaranga yawe. Reba, ni ukuri. Urayabara se? Wari wayabona? Ahubwo ubu nibwo ugiye kuyabona. None se buriya ni ngombwa ko ugomba kujya wakuyemo tukagira ubu ni ngombwa kuvuga ngo impumuro mbi, ngo wakwisiga amavuta, ngo wakwitera amazi, karakare. Oya, biba biri ngombwa kubera ko abakobwa tuba twagenze cyane, kandi urabizi twagendanye, twagenze cyane. Byasaba nyine mbanze njye no gukora douche. Ariko nibyo da. N'ibirato. Hanyuma mu kabati hariya, essuie-main, isabune, amavuta, Colgate, uburoso, mu kabati hariya. Ego pe. Simbwira nkazigukuriramo. Oya, ntabwo byari ngombwa. Erega ndagukunda. Nanjye ndagukunda, ni ukuri. Ubu ahubwo mu kanya ndaguterura. Ariko nawe keya zawe. Oya pe, nushaka Keya zawe ntabwo umuntu yazihaga ko pe. nanaguheka nguheke. Keya zawe rwose. Zarabereke. Akabati ngako rero karimo ibyo bikoresho byose. Okay. Wabibonye se? Ndabona nawe ari ahasirimu rwose. Ngo Imana iraguha ntimugura. Ariko kandi Satani oya. Yenda nzamugwe nyuma, uriya mukobwa yenda nzamugwe nyuma. Hari na robine isohora ashyushye. Emba ni ahasirimu, nanjye ubu ngubu ndumva hameze neza rwose. Ariko rero ushatse wagira bwangu. Ndasoje, ndasoje. Banguka. Ndabizi, ntabwo nagutindira. Ah, rwose. Umva Pasi rero. Aha, ngaho mbwira. Umva se, uvuge gake ko itararyama. Icyo gitumye muhamagara ngo uze tuganire, ndashaka kumenya koko Keni waramubonye? Data we, umva nkubwize ukuri, reka nkubwize ukuri, naramwiboneye, yaraje arambaza. Nese nabibwiwe n'iki ko utwite? Nabibwiwe Yarakubwiye se? n'iki ko nagusize atwite? Utwite, yagusize wowe utwite, nabibwiwe n'iki? Ibyo yarakubwiye? Cyane, yarabimbwiye mpita mbimenya, ariko kubera ko uyu muryango nkukunda, ndavuga reka nze mbaburire nk'inshuti. Cya gihe rero nanze kubikubaza kubera ko Peter arangana kuvuga amagambo menshi, sibyo? Ariko mbwira, wabonaga nyine ameze nk'umuntu umeze gute? Umva rero nkubwize ukuri, yaravuze ngo wowe n'umuryango wawe wose, n'umwana n'uwo utwite n'uwo ugize gute, azabatwikira mu nzu, nta n'umwe uzarokoka. Kuki? Yarabivuze ibyo bintu, byaramubabaje ngo mwicaye mu mitungo ye, sinzi ngo n'amamiliyoni yagusigiye ayo ariyo, ngo rero ni akazi kawe. Ah, none rero ubu ndabigenza gute? Reka rero nkubwire indi nama nungutse. Aho kugira ngo njyewe azaza nsenyera urugo, antandukanye n'umuryango wanjye numva nishimiye, waretse nkagusaba akantu. Akahe? Mbwira. Nyine kugira ngo usabe ko nyine ntumvire ubusa, sibyo? Yego, ntabwo nkumvira ubusa, mbwira, turi kujya inama. Waretse nkakwikira ukanyicira kenshi. Inka y'umugabo twakura sogokuramo inka y'igaju y'ibihogo. Mfasha ariko, n'ubundi uri inshuti y'uyu muryango, sibyo? Wowe mfasha umuhuriye mu nzira. Ntibishoboka, icyo cyo kireke, kirekeraho, ntibyakunda. N'ifuku yo mu mwobo sindayica, habe ndafata n'itopita ngo ndasinyoni amaraso yabo cyangwa y'icyo kintu uri kumbwira. Weho Ntazambazwe. Naguhemba bishimishije, bikore. Uriya n'inshuti yawe, niyo wamushyira no mu byo kunywa, nta ribi, byaba birangiye. Wampaye miliyoni mu madolari ukareba ko mbikora? Sinshobora, gihe nzemera mpfana ubukene bwanjye, ariko amaraso y'abantu ntazambazwe. Ntumurezi cyatanje. Okay, reka noneho ikindi kintu ngiye gusaba, sibyo? Uramenye ibi bintu nkubwiye bigume hagati yanjye nawe, ko nkazabyumva hanze niyo wazarangira mbere yiwe. Oya, ntabwo nzigera mbikoraho, murawumva utuje, nzaceceka. Ariko nawe nyine ka kanyenyeri nyine. Sawa, nta Sibyo se? Sawa, reka ntacyo mbitekereza ukundi nabigenza, ntaribi. Reba nyine nk'ubu ngubu dore naje n'amaguru. Ibanga ryanjye nawe rigume hagati yanjye nawe tu. Yihumura. Sawa. Ibintu amazina yanjye rero bishobora kuba atari byo. Urabona ko n'ibanga ndibwiye Pasi, ubu ngubu yazamvamo ko mbona afite umunwa urenze. Ibintu ugomba kubitekerezaho neza. Ariko Mana we, ndumva ngiye gusara, ariko reka njye mu kibina ndakomeza mbitekerezeho, ni hahandi. Reka ngende. Hari ubwo niga se? Reka reka. Ntabwo nagutindira. Mama we, mama chérie, oya, ni ukuri kw'Imana. Umva Jane. Karame. Nzakugwa inyuma. Karambuke noneho nicare hano. Ntabwo nasubira Sha. kwicara hariya. Umva, niba narahenzwe, sha, reka nzikuremo rwose. Zikuremo. Oya, ni ukuri kw'Imana. Tube turuhuka. Kabe ngiye mu buriri, ubwo nawe ntuntindire. Reka, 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 ntabwo nabikora we. Ntunindire nawe. Itonde. Urumva ukuntu wanepfa? Mva hameze neza pe. Ah. Sha, reka nze rwose. Ariko nakinzira. Nakinze, humura. Reka nzikuremo, ndaje rwose. Banguka. Ahasigaye kabashengure. Mva kazabarya. Sha, reka zikuremo rwose, uyu munsi ni ukuwandika mu mateka. Sha, naho ubundi. Aha buriri nabwo umuntu ntiyabyuka pe. Umva sha.